Inzogera barazikubita. Ubwo ibyo kurya byarangiye. Umutetsi ngo ararenze cyane, akomoka ngo kwa ba Confucius, umuryango wabo nibyo batekaga ngo baha ibwami n'iki. 오늘은 조선 숙수들의 솜씨를 먼저 보겠다. Tugiye guhera ku biryo byatetswe nabo muri Joseon mbere na mbere. Umukobwa avayo, bagiye guhera ku biryo bye. Uza kumva ibiryo avayo. 아, 그 Ibiryo biri ese nijya 이건 숟가락으로 kubita hejuru ikiyiko leta bimeneka, uhita utangira uryo abonye, ariko icyo bita umuteguro 국물을 한 kubita hejuru. 碎锅巴再煮一 Bebe. 及馄饨。 Hano barareba, barabasobanurira, akubita hejuru yegezayo. Kubisa neza. 이 요리의 이름은 Ibiryo babyita gute? 이 요리의 이름은 Ibiryo babyita 한 먹은 오골계 삼겹 ginseng ivanze na ogorye. 名为山乡的无果鸡汤。 Ginseng na ogorye. 함을 넣은 오골계와 Nafashe za ginseng nshyira mu nkoko imbere, avuga ibintu byose yagiye ashyiramo. 한 식감과 Turabitogosa, bimaze gutogota twongeramo ubundi buntu bw'uburungorungo bwa hato na hato. 누룽지로 색다른 맛을 더했습니다. Dushyiramo ibyitwa noroji. 重其味， Noroji akimpumuro, dore ukuntu 香，分明是药剂汤。 Ibintu uko numva wagira ngo birimo impumuro, wagira ngo ni nk'iy'imiti, ko twavuze isupu mukaba muzanye inkoko. 这等大雅之堂。 격이 떨어지는 모양이라 하옵니다. Ngarabona bisa nkaho bidateye appétit rwose. 이것은 요즘 서역의 왕실에서 보양식으로 먹는 그 오똑하지 아니오. Umva, ibiryo nk'ibi ngibi mu bihugu byo mu burengerazuba nibyo birira. Niko kari agakobwa buri gihe gahora kamubwira ngo ibiryo mu burengerazuba nibyo bakundaga kurya. Agakobwa gakunda kubimwemeraho uyu mugabo. Wibuka icyo gihe nta muntu wabaga uzi ibibera mu burengerazuba hano muri bino bihugu nyine byo muri Aziya, urabizi ko ari mu burasirazuba. None nawe ari gukanga abandi bayobozi baturutse mu bindi bihugu: "Ah, ibi biryo mu burengerazuba nibyo birira, nkatwe twahagenze cyane." Ahagenda byahe, ni amakuru akura ku mukobwa. 情爱修为， Mu burengerazuba bw'isi yarikanga, ko ntarahagera. Umukobwa yarasetse, arabizi ko n'umwami atarahagera, niwe nyine ujya ubimubwira, umubwira ati mu burengerazuba nyine. Hoshini. 那哦豆 Oh, ibi ni hoshini bose, ibyo biryo ntabwo ariko babyita. Umukobwa yasetse, mbega uyu nguyu yaramubeshye ngo ibi babyita hoshini, ngo mu burengerazuba nibyo turya. Kiriya nacyo kigira nkaho kibizi ngo oh, ngo hoshini. Umukobwa yarasetse, bose bari kubeshyanya. Yaza kumva abanza arihumuriza uyu mwami ngo azi kumva ikintu bita imirire.